N'akiwacu niho umpora ku mutima. Ubusa n'isimbi iri ryo kuri Karisimbi. Iyo nkubonye mu mpinga z'aya misozi myiza, wizamuka bimbera aho gucyama. Kana k'iwacu rukundo ruzira amakemwa, ninde uzadutanya ko kuba tubaye tubaye tubaye? Ninde uzadutanya? Yesu urakibuka shenge tukiri batoya, dukina tugasimbuka n'ibyishimo byinshi. Tugenda twirukanka mu mpinga z'aya misozi myiza. None ngwino dufatanye urugendo kuri iyi si. Wow, zirabanza. Yes, my good people, my good people. Iyi ndi MT Rwanda, naho twamanutse twageze aho mugomba kubonesha amaso yanyu ibintu biri kubera hehe hehe ku mbuga, ku meza y'abakomeye cyane. Dufite abantu n'uno munsi twitabiriye ingeri hahandi ho ugenda ugacubira cyane uva usanze abahanzi mu nganzo. Dufite hano itsinda ry'abahanzi bakomeye cyane mu ntara y'Amajyepfo, aribo bitwa umwe dufite iburyo ni Abikunda. Abikunda Boni, amakuru yawe? Amakuru ni meza cyane. Ndabona ureba mu kirahure, umeze neza. Ewana, ndaho mfunzemo boko. Ufunzemo boku, guitariste hagati aho ngaho, amakuru? Ariko kumugaragara nkaho uri umwana, bimeze bite? Nta mwana umurimo. Njya numva Yavuga usa n'umwana yakuriyemo. Njya numva bavuga ngo hanze ubwana, hanze ubwanwa. Ahari ubwana haje ubwana. None ahari ubwana haje ubwanwa. Amazina yawe ni ayahe? Meshaki. Meshak, umwana wa Abedenego? Na Shadrach. Shadrack bose. Ku ruhande rw'ibumoso dufite uwo bita Rwamucyo rw'inkindi, umurasanyi w'isonga, abarengwa rya Masabo. Guma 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 guma. Nakomeza tukarara. Wayishyizemo ibintu by'imiduri. Yes, my people, urumva aba ni abanyarwanda buzuye cyane, abanyarwanda b'abahanzi bavuza umuziki, bavuza inanga, bavuga ibitekerezo byabo bacishije mu ndirimbo ndetse n'ibihangano, ndetse tumenyereye nka gakondo, umuziki gakondo muzi w'ikimwe bwera. Ubundi gakondo ni ikintu cy'imizi yawe, ni imizi ubundi yawe. Gakondo bivuga ibintu by'iwanyu bishobora kuba ari mu gihugu iwanyu, urumva, bijyanye n'umuco, ururimi se. Buriya buri gihugu kigira gakondo. Tutavuga gakondo wenda ngo umuntu ngo nitugira avuga gakondo bajye bagira ngo Amerika yo ntifite gakondo, ariko buri gihugu kigira gakondo. Niyo mpamvu natwe tuba dufite umuziki gakondo, injyana gakondo zacu z'abanyarwanda. That's so cool. Yewe gakondo mbyumva nk'uko bimbwiye nyine, ariko twabona kongereza gakeya nyine kakandi ko mu muhanda. Ariko tuzi neza yuko umuziki gakondo ufite aho utandukanye n'umuziki w'ubu ngubu. Ntabwo tubujya kure cyane kuko uw'ubu ngubu turabuzi, no gakondo turabuzi. Munyumvishe gakondo ivuga ite muri gitari, Meshake? Naho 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 naho. Zana inzoga, nzana iyindi, mwana wa mama ye. Mwana wa mama. Tuyiture macari wa ruvuza cyuma ye. Mwana wa mama. Zana inzoga, nzana iyindi, mwana wa mama ye. Mwana wa mama. Tuyiture macari wa ruvuza cyuma ye. Mwana wa mama. Naho ye. Yes. Kera ikibayaga, mwana wa mama. Ye, mwana wa mama. Kera itabazaga, mwana wa mama. Ye, mwana wa mama. Ibitoyi nziga, mwana wa mama. Ye, mwana wa mama ye. Zipfanikiye umugore wanjye. Mwana wa mama. Umugore w'ibanze ni Nyirabisabo. Ye, mwana wa mama. Nagiye kumusaba Aho ye. rero ngarenga. Ye, mwana wa mama. Nyibutse kumusura asanga ararwaye. Ye, mwana wa mama. Nyina gikono yaramumebeje. Ye, mwana wa mama. Amuzi nk'umusigaba yaramumebeje. Mwana wa mama ye. Mwene rusake yaramumaye, uramumaye ga mwana wa mama, utsindira iby'ububa n'ibyiririzi. Utabuja n'ingendo nziza wumva mugabo we. Mwana wa mama. Ariko bingo ubwo urebye ibintu by'icyaka hari utumura no mu kanya kaza kuza ngo zana inzoga. Nubwo tuba tugusabiyemo mu muco Ay, ay, wacu. ay, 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 Mu ntabwo muco Umuco wacu wacu tuba tugusabiyemo. tugusabiyemo. Nawe niba uzi Uriya umuco ubwo umuhanzi ngo afite ukuntu atambutse ibitekerezo byiwe. Ubwo twabitambukiye. Ariko nta kibazo ubwo harimo kuburiza nanjye nkabizana. Ntacyo. Wa mugani. Inzoga n'iyindi DMD. Ariko uzi ko urimo gusaba nawe utanga. Nawe utanga, ntabwo ari Wavuga ati zana inzoga jyewe singira icyo nzana. Iyi ndirimbo ntabwo yagusiga n'ubundi yaba yuzuye. Ubundi ndumva ari kimwe kimwe. Yes, twaje hano mbasanze muri abahanzi, ngewe mbafite amakuru menshi cyane. Menshi cyane. Turi abatarayi. Ntabwo turi abahanzi. Mwaziriye ubunyabunzi buryaza. Yewe ntinya kwitwa umuhanzi. Ntabwo turi abahanzi. Abantu babirekarabye. Oya, hari ahantu twagiye. Reka twakiraga abahanzi. Twe twagiye mu bintu byo Wari umunsi mukuru ngira ngo w'intwari. Eh. Ngo reka twakire abahanzi, turarekarama Reka hari reka n'abayobozi reka ba reka meya abahanzi. Reka twakire rero abahanzi ngo baturu. Ngo mwari muri iki gihe? Twari abataramyi. Ariko umuganura. Twe twari Twari abataramyi. twaje gutaramira abantu no gushyushya abantu kugira ngo umunsi ugende neza. Ariko iyo wiswe umuhanzi, abahanzi Abahanzi ubundi ni nyiri iyi ndirimbo. Umuhanzi Ubu niwe muhanzi. Nyiri iyi ndirimbo niwe wayihanze. Ko numva se no mujye kuza mu nyungura amagambo, ntabwo nari mbizi nanjye. Umuhanzi ni nyine Ni igihangano. nyiri ahubwo twe turi abaririmbyi b'icyo gihangano. Ayayayayaya, ubwo rero abantu bita ngo ni abashishuzi nabo. Uzi ko ushobora kuba Abahanzi umuhanzi Nta bahanzi barimo. Umuhanzi ashobora kuba atari Bakavuga ngo umutaramyi. bari abahanzi burya. Wari uzi ko ashobora kuba umuhanzi ariko atari umutaramyi? Atari umutaramyi. Cyane. Agahanga ariko umutaramyi akabuza yiririmba. Cyane rwose. Akaba ariwe uyitaramisha Bivuze ahantu ngo mu hariho umuntu gitaramo. uza muri studio, nabyumvise yenda mu njyana z'ubu ngubu, ngo akagenda agakora igihangano cyiwe, akagira undi muntu uza akakiririmba. Uwo aba ari umuririmbyi. Ariko atari umuhanzi. Ariko atari umuhanzi. Ubwo nta mutaramyi rero. Nanjye ndi umutaramyi. Ngayo nguko, guma. Yeah. Guma guma. Tugumane wa mfura we. Yes, hano kuri DMT Rwanda dufite amakuru menshi cyane kuri mwebwe, n'ubundi twagiye tubasura ahantu mu bicurange hatandukanye, ari mu bitaramo mwatumiwemo ku munsi w'intwari, ari ahantu habaye ubukwe, ari ahantu habaye ibindi birori byizihiza abantu imitima rwose ikamera neza. Ariko rero impamvu twabashatse ni iyi ngiyi: Abanyarwanda benshi bakeneye kumenya ibintu mukora. Yego, mwambwiye ko mukora gakondo. Gakondo mwambwiye ko ari umuzi nyine, buri gihugu kigira gakondo yacyo, ni byiza. Ariko se mwebwe ubundi gakondo muyishakaho iki? Turi kujya muri vision, gakondo muyiziritseho kubera iki? Uyu ni umuzi w'umuziki w'u Rwanda. Kandi urabibona nyine turi n'urubyiruko. Gakondo abantu benshi bakunda kuvuga ko ari iy'abasaza, ko ari abantu bakuze. Nk'urubyiruko bakabona turirimba izi ndirimbo, bakabona dukunda umuco nk'uko tuwukunda, abenshi ntabwo tubivugaho rumwe. Ariko impamvu tuwiziritseho tutazanawizituraho, ni uko dushaka ko uyu muziki nyine utazazima, uyu muzi w'umuziki w'u Rwanda rwose. Niyo mpamvu tugomba kuwutora, tukazawutoza n'abazadukomokaho kugira ngo utazazima. Ngiyi impamvu ngewe nkabikunda nyine nkukora, kugira ngo tugume tuwusigasire, abasokuru bacu bawukoze, ba tantine, ba tangazi bawukoze, utazagenda ugapfukiranwa nta mpamvu. Ariko ubundi reka mbanze nsubire inyuma komesha. Ubundi gucuranga gitari warabyize? Narabyize, ntabwo wamenya ikintu utakizi. Wabyize heza? Nabyize, nta shuri nagiye byo kubyiga. Ni nk'impano irimo nyine. Uri umutaramyi yanze kuba umuhanzi harya? Ntabwo nabona icyo kibisobanura. Wanze kuba umuhanzi bitaba kuba umutaramyi. Uzajye guhanga si ubwo. Kubera yuko ngewe nkumva uwo murya wawe, ewa niyo wavuga ngo sinumva neza, urazibura. Eh? Urazibura. Niyo bavuga ntabwo numva neza, urashitura rwose, ukumva roho iranyeganyeza. Ndagerageza. Ese uno muntu nawe avuye ku Nyundo, ni umunyempano wigishije wowe. Hari undi muntu wo mu muryango wanyu ucuranga? Inyundo, bajya ku nyundo bw'umuziki. Ku Nyundo Ku Nyundo. baranyunda n'umuziki. Ni ku kigo cy'ubugeni n'ubuhanzi kiba mu bice bya Rubavu. Yego? Muhanga iri Muhanga. Ni Muhanga kirahari. Byabaga Rubavu bazi. Yego. Noneho wabyize ute? Uri umunyempano cyangwa hari uwo wigiye? Ntabwo nabyize ku ishuri, ariko hari n'abana nagiye nigisha bajya ku Nyundo. Uyu muri mu maraso. None se wowe nta n'umwe wo mu muryango wanyu wigize ukomora iyo nganzo? Nta muntu n'umwe mu rugo utari umucuranzi. Umuryango wanyu mwese muri abacuranzi? Ikibazo cyimbaje ndakuvuga ngo nijye muswa mu rugo. Hari ukuntu ngo abantu bajya nko ku munsi runaka bakajya mu rugo iwabo, babyita ngo ni uguterekera. Muterekera muvuza inanga? Ahubwo niba ari byo, nuko duterekera, kuko ngaporeka kuri story gato mbona rwarazamuka. Gusa umbabaje, untunga umbwira ko ari wowe muswi wanyu, kandi numvaga ari wowe wakabaye Story igeze rwose kubaho. uyobora amasibo. Rwarazamukanye. Tugiye tubiye gutora gitari, ariko tubiza none duhura na vi. Nabona ni umuviye avuga ati: "Ese Papa gitari w'uyu nguyu. gitari muyikuye?" Aba arayitangiye. Umusaza. Mbona ahita yibuka vuba. Uzi papa w'uyu? Twarahuye tuvuye gucuranga ahantu bari badutumiye mu Arayizi bukwe. se cyane? Arayizi cyane, ahubwo yo ntiyanakurikira. Ariko uyu nawe ari mu bahanga nzi mu gihugu pe. Hari umuhanzi waza baserereza, bamuvugaga ko inkuru mpamo ngo yagiye kuza ngo amwe ku rubyiniro, ngo aza yitwaje nk'utwaye inkoni, ayimanitse mu kirere nk'uwamurura inyoni. Ako twari gutinda cyane, dusubire inyuma, kuko n'ubundi umwanya numara abataramye n'ibyo, kandi tugomba kugira aho duhera. N'ubundi mwinjiye mu gitaramo. N'ubundi ndabashimiye cyane ko mwemeye no kuba abatumirwa ba DMT Rwanda, ko mwananiwe ko nza nkabasanga nyine mu nganzo aho muba mwihishe. Ntabwo biba byoroshye cyane, ariko ndashaka noneho kuba nabaha rugari kugira ngo mbanze numve ubundi muri bantu ki? Muri itsinda, murihuza, bagiye kuvuga ikindi kintu. Abagabo bashinzwe uko babita, ariko ngo ya matungo yo ngo babita ngo ni igobe. Imbwa. Oya, ntabwo ari imbwa navuze. Ariko zibura ahantu ko Twe turi zibonye. itsinda. Muri itsinda. Iryo tsinda ryanyu se ryabayeho gute? Rihura gute? Mufite iyihe ntego? Mukora ibiki? Ese ibyo muririmba mubikura hehe? Kuko naza no kubyumva nyine, turabyumvisha nyine abari kureba nyine kino kiganiro bose bamenye ngo mu by'ukuri pe, mu by'ukuri mu majyepfo dufite abantu bacuruza ibitekerezo byiza biciye mu nganzo. Ariko ubutaha ntimuzasobe icupa, ubwo munasaba nawe mukaza kuritanga. Rero turebe na hamwe nyine, tuse ku kibazo cyacu. Muri abaririmbyi bahurira hamwe, abataramyi bahurira hamwe. Ese mufite itsinda? Ese ryitwa ngo iki? Ribayeho rite? Mwatangiye ryari? Mbega nzibuye imiheha, muvura amatama. Yeah. Mvuge, uravuga. Reka tuvuge. Mwese. Urakoze Dieudonné kuri icyo kibazo tubajije. Ngira ngo mpereye ku izina turarifite, twitwa Urwiririza. Hanyuma uko twahuye, ubundi jye na Boni twabaye inshuti, atari byo biduhuje, ariko ubundi kubera ko akazi akora ka buri munsi urakazi, sinkavugira hano. Ndaza kubivuga njyewe. Ntacyo bitwaye. Kuko ntabwo abaga imbwa. Nari ngiye, nagiye kukiga, nari nkeneye kukamenya. Nako mba nshaka kumenya utuntu twinshi, buriya nzi n'igare. Uri umunyonzi? Oya, nzi igare, nkamenya buriya gucuranga piyano. Uzi igare? Nzi igare. Ujya kunyonga Kuritwara. amanuka se? Kuritwara. Umushoferi. Ah, Wumva okay. ibintu nawe nzi. Igare, nkamenya gucuranga piyano, buriya na moto njya nyimenyaho gatoya. Nubwo nta byangombwa. Bwiwe n'iki? Ntabyo. Nuko kari agaciyemo. Hanyuma yo mu kujya kwiga ibintu akora, nshaka kubimenyaho nabyo, niwe wagombaga kunyigisha. Nibwo twabaye inshuti, ariko muri jye nkakunda gakondo, nkakunda n'indirimbo gakondo, nawe akazikunda, ariko ntawe ubizi. Ntawe ubizi uko umwe akunda gakondo undi ntabimenye. Twaba turi mu kazi, akumva ndanihira, wenda ni urugero, mu muhogo wanjye. Mu gituza, ntabwo Mu gituza. Igituza cy'umunihiro. Akumva ndanihira akaririmbo ka gakondo. Ariko iyo uwo munihiro ko numva ari iyo ndirimbo nyizi? Urayizi, tukaba turayifatanyije. Rimwe aza kuwusanga hari ahantu rero twizihiwe, ahantu ndi kumwe n'abandi bantu, mfata mikoro ndiririmbira. Ngiye kubona mu bantu baje kumfelicita arimo cyane. Ariko ibi bintu ko mbona tubizi, wajya tubikora. Dutangira kubona uturaka, bakadutumira tukaririmba. Ibuka bwa mbere twigeze kuririmba ahantu n'ubuntu, turirimbira ubuntu, biza gutyo. Mwaririmbiye inzoga ubwo ngubwo? Iyo ziba zihari nari kukubwira, iyo ziba zari zihari nari kukubwira. Ariko ni uko nguko byagiye biba, nk'aho ari ubuzima bwacu, ku buryo iyo tubonye amahirwe y'ahantu turirimba, ni ukuri n'amafaranga si yo dushyira imbere, ahubwo tuba twumva ahantu turi buririmbire wenda haraza kuboneka umuntu ukunda gakondo, gatura urubyiruko. Kandi urubyiruko rwinshi ruzi ko gakondo ari indirimbo cyangwa ari injyana ngo y'abantu bashaje, abantu ngo kuko ubona uri urubyiruko. Ubu hari abantu nduta, hari n'abo bandutaho gatoya badashobora kumva cyangwa kuririmba gakondo, bumva ko atari ibintu by'abantu batoya, yibereye muri za tsikizo tsikizo tsikizo. Sibyo, singiye gupfobya injyana zindi. Nazo turanazizi cyane. Nazo Aze gushyiraho ndazizi, kuko indirimbo imwe hari wenda n'izo hari n'abo nzirusha kandi bitwa ko batazi gakondo. Ese kuki niba nkunda gakondo bitambuza no gukunda izigezweho? Ikigaragaza yuko kuba wajyana n'igihe bitakubuza no Mwarahuye ukajya unihira? Nkanihira. Uyu muhungu nawe duhura gutya. Ahantu umwe agiye gukesha ibirori. Uyu muhungu ukuntu twahuye rero. None ashaka kumugarukeho nawe, ese yaje kwinjiramo gute? Uyu ngiye n'igihe twahuye, wa mucyo mumubwira nyuma. Uyu muhungu twahuriye ahantu Mavenge yari yacuranze, Mavenge. Mavenge Sudi. tuzi. Sudi rwose. Yari yacuranze. Uyu muhungu n'ubundi yari asanzwe yikorera muri salo yogosha. Baza no kumyora. Azi kumyora, uyu nguyu arakumyora. Noneho aragenda afata, mu gihe Mavenge ari muri pause, aragenda afata gitari n'abahungu, aragenda aracuranga. Mavenge ahari bimurya mu matwi, ati: "Umuntu nkirigitiye gitari ni?" Batsibura. Aza yiruka, aza yiruka, iramushikuza gitari, komereza hano ngo nta muntu unkorera kuri gitari. Ahubwo se subira inyuma gatoya. Ko nzi ko Mavenge acurangisha imoso, nawe niyo ucurangisha? Hari akantu utazi kuri Mavenge rero. Urabona gitari ukuntu imeze? Mavenge ahita yirebesha gutya. Arayicurika. Noneho amanota dufata wahita yahera hano. Ayayayayayaya, njye nari nzi ngo hari iyo bamukorera yihariye. Aya, igihera wapi. hasi. Uyimuhaye ntiyarayishobora, ziba zimoso. Ariko bitewe n'ibyo yayize, nk'umuntu hanjye kubera ko nize gitari y'indyo, ntiwambiriye imoso ngo niyerange ncuranga. Ariko Mavenge we arayicurika agacuranga. Aba- Bafatiye agacurika agacuranga. Ni iyi ngiyi yafataga. Niyo Niyo acurika. Iyo gitari. Kuko n'aha haba hareba hasi. Twavuga ngo Mavenge ayicuranga ayicuritse. Ayicuritse. Mavenge acuranga bahera hejuru icuritse. kugeza bahera kuzamuka. Mavenge ayicuranga Icuritse. ayicuritse. Ayicuritse. Nuko rero nari nkigukomereza. Yego. Noneho Mavenge abaraje amushikuje gitari. Petit noneho kubera ukuntu yari yakonfirmye, abantu bari bari aho ngaho bati: "Hoya, hoya, nagumeho akomeze acurange." Noneho bo bari banagize ngo niwe Mavenge abatamuzi. Hari bakingi. Bakingi bakajya bavuga ati: "Mavenge kubera ko akiri muto." Gakiri muto, abantu bibwiye Imana. Mbega Mavenge ukiri muto! Mavenge rero yumva izina rye ririmo rirakorerwaho n'umupeti utanazi. Ahita aza amushikuza gitari. Ubwo nanjye nari ndaho kubera nkunda ibintu bya gakondo, nagiye kwiyumvira. Ngiye ubwo ngubwo yari yazanye n'abahungu baririmba, mbasabye indirimbo imwe bararirimbye, nanjye barambwira ati: "Bari wowe gumaho abo ubihorere." Njye n'uyu mujama duhura gutya, arambwira ati: "Burya ntabwo nari nzi ko ukora ibintu nk'ibyo." Ndamubwira ati: "Ahubwo se njye nari nzi ko ukora ibintu byiza." Nuko Nuko tujyana n'injyana. Ndamubwira ati: "Si ubwo wari uzi ko nkora ibintu byiza nk'ibi?" Ni nanjye ntabyo nari nzi. Tuba duhuye ubu. Mba mbibwiye Rwamucyo, mba mbaye nk'ukorera agati mu ntozi, ati: "N'ubundi twaburaga umucuranzi wa nyawe." Tuba duhuye dutyo. Nuko mu murahuye mukoze itsinda Urwiririza. Cyane. Urwiririza. Urwiririza. Ntomboze? Tomboza, nta kibazo. Ntomboze? Tomboza, ntacyo. Ushaka ufite ubwoba. Ikibazo ugiye kubaza rero Wakize se? Ndagiketse. Nagukize. Ukibaze. Njye ntabwo ndi bukibazo, nagukize. Ah, ubwo ugiye kutubaza ngo urwiririza ni iki? Oya, ntabwo ari cyo ngiye kubaza. Ntabwo uri bukitubaze. Nanagusobanurira neza cyane. Ntacyo twabikubwira. Ntabwo ndi bukibaze. Ntacyo. None se wa mugani, mwarahuye mukora itsinda muryita Urwiririza? Yego. Abasore b'inkorokoro. Ariko reka ntomboze. Ntacyo. Sibyo? Rwamucyo yavuze ko akunda gakondo. Mboni avuga ko nawe akunda gakondo. Yego. Mashaka bivuge nawe ukunda gakondo. Yego, uravuga iki ku myambarire yawe uyihuza na gakondo, Mboni? Njyewe, umbajije ikibazo cyiza cyane, Dieudonné. Buriya nuko utabonye no ku misatsi ntayihuriye na Amen, nka data. gakondo. Ariko ayo ngayo ni gakondo y'Abanyafurika, ngo hajyaga amadrezi hose. Sibyo na? Si byo se? Ni ibyo rwose. Ni gakondo y'Abanyafurika rwose. Iyi ni Ariko gakondo ndi kureba nyafurika. ku tu Ray-Bans, nkareba ku musaraba wa Bikira Mariya. Aya madini ko tuzi ko ari inzaduka. Imyambarire yanjye ukuntu ubwo wari witeguye ko nza nambaye. Mariya. Umusaraba wa Yezu harya? Ni uwa Yezu. Ariko ni ishapure rero, ntimunjyane kure cyane. Yes, iyi ni ishapure. Iyi ni ishapure. Ni Umugatolike w'imbere cyane. Ni ishapure. None wahuza, kuko tuvuze gakondo abenshi dutekereza Imikenyero. Abantu bakenyeye. Imikenyero ya migongo, tugatekereza za rugabire n'ishabure, n'iyindi myambaro rwose ijyana nabyo, bisa nkaho urabona bati: "Uyu muntu rwose." Inkanda. Inkanda sinzi niba nzizi. Ntabwo ntazuzi. Ariko urahuza ute ukugaragara na gakondo? Njyewe rero uku ngaragara, urabona gakondo indimo, njyewe indimo muri jyewe. Noneho bidakuyeho ko turi no muri vision. Ntabwo naba ndi umusore ungana gutya ngo njye kwambara impu, nambare nk'impu. Ubundi kera ngo abasore banganaga nkatwe banambaraga utuntu uduhu dupfutse hano. Nawe wageze Kuri mu cyiciro raporo. uragenda uzarageze. Ariko nyine turi muri vision, tugomba gukora gakondo, gakondo isirimutse, atari gakondo nyine ya ngo tuyijyemo cyane, ahubwo nyine ngo tujye no mu myambarire cyane. Oya, ahubwo yo reka Reka nkurwaneho. Gakondo inaguye. Ni gakondo Reka inaguye. nkurwaneho. Niba itanagura, buriya ngo umuntu ngo asiga ikimwirukankana, ntagasiga ikimwirukamo, yes. Ikirukamo ni gakondo, kandi ko twavuze neza, kuko niwo muco nyine dushaka gusigasira, nubwo urubyiruko rwinshi rutera nyine, twabyite ngo ishoti, ariko nyine niko bigomba kugenda ko bingwa. Karame. Ntabwo narivuze iryo zina. Ntabwo wari warivuze, ariko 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 nakubwiye ko ndi Bingwa rya Masabo. Bingwa rya Masabo wabivuze mu yego. Ndashaka tubwire mu magambo makeya, urwiririza bisobanuye iki? Urwiririza, hari indirimbo ya Ariko banza uceka kano karirimbo mu nzoga turanga se. Nta kibazo. Rwiririza we. Urwiririza, urwiririza we, urwiririza, urwiririza we, nyamara urwirungu rwa nimugoroba, umwanzi ukwanga, umwanzi ukwanga we, umwanzi ukwanga, umwanzi ukwanga we, umwanzi ukwanga, Rwanda nziza we, aragahinga ku rutare maze asarurire ku rutaro. Rwiririza, urwiririza we, rwiririza, urwiririza we, nyamara urwirungu rwa nimugoroba. Urakoze cyane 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 cyane. Ariko hari ahantu mutageze rw'igikeri cyatanze umuriro. Igikeri cyatanze umurizo, igikeri cyatanze umurizo, inyamaswa zirirukanka, inyoni zirigurukira, gishatse uwakiba yashize kiti ibyo ari byo byose nzajya mu ijuru. Ibara mu ijuru. Oya, hari n'akandi ndetse nkumvisha Buri uko agatero gitanga imirizo. Oya, akantu nkunda aho ngaho, ibyo ari byo byose. Nicyo gikeri. Oya, hari n'akandi gatero k'amahano. Ni indirimbo igira ibitero Hari byiza n'akandi cyane k'amahano biryoshye. mva nakubwira, n'akagasaza k'ibumbogo, n'akagasaza k'ibumbogo gashutse ngenzi gushora inka, kinjira mu nzu gahazurwagwa, kambura umukazana umukenyero we. Rwiririza urwiri. Njye rero nkunda ikindi cya wa mugaragu. Iki? Ariko Dieudonné rwose. Aho ngaho nibukaga ngo uko byagenda kose ugiye nzajya mu ijuru. Ego. Igikeri. Kumbe n'ako gasaza. Hari n'umugaragu wa Nzapfurundi. Wa mugaragu nzapfa urundi rero ngo yagize ati bamubajije. Ifuniha wa mugaragu wa Nzapfurundi, wa mugaragu wa Nzapfurundi, bamubajije ifunihamba, yabashubije abarangira ngo uwo nguwo muhamba ni uyihebuka. Ibaze nawe ko kujya kubwira, kubaza umuntu utese iki kintu cyagiye ko twakibuze, atari kuriya wapfuye niwe ugiheruka, uriya witabye Imana tumaze gushyingura niwe wagiheruka. Ubu bakuriye inzira ku murima. Bahambishaga ifuni. Eh? Bahambishaga ifuni kubera iki? Niyo impamvu bahambishaga ifuni, niyo ijya mu ntuza, niyo Niyo ibihembo mubwira ibyanyabyo. Kuki bahambishaga ifuni masha? Ngambwira. Ubwire nigere ko mbyumva, ariko Oya. numva ko ifuni, urabona ino suka ifite umuhini muremure. Ntabwo yajya mu mwobo. Kereka N'ubu niko bimeze, ni amafu. Hari nka metero nk'icumi itanu, none ubu iyo none ifuni yo yakubitaga. Ifuni se, ifuni hari uri kuyita agacyamura ubu. Oya, ifuni Uri kuvuga agacyamura. Ifuni iyi. Oya. Igo. Ifuni ni isuka yashaje, yashize. Si yashaje. Yashize. Oya, ni ariko nyine ni isuka yashize. Urumva umuhini warashize, n'isuka irashize. Oya, umuhini ntabwo Ariko ushira. umuhini oya, urananuka, ntabwo ushira, uba mugufi. Ntabwo unanuka. Urananuka aho intoki zifashe, aho intoki zafashe gutya hashobora kwishushanya hagacukuka. Urabizi n'umujyojyo ni isuka Ifuni itera igera umujyojyo. ikubwira rati. Ifuni ni iki masha? Ifuni ni isuka ifite umuhini mugufi. Oya, ni isuka yashize. Yashize. Ni Itari isuka yashize, umujyojyo, itari itari umujyojyo. umujyojyo. Iri hagati. Yashize ibibyarira. Ifuni iri hagati y'agacyamuro n'intuza Nitangiye. n'umujyojyo. Ariko dushaka kugaruka hamwe, ifuni umuhini wayo ubureshya ute? Uba ari mugufi. Uba ari mugufi pe, ubureshya nk'aka kaboko. Ubwamucyo. Ifuni ntabwo bayirebera ku muhini. Sibyo? Ni ukuri, ifuni ntabwo bayirebera ku muhini. Bayirebera ku isuka. Abandi bantu Bayirebera ku ngano y'isuka. Babyandike muri comment, nta kibazo. Ariko ndayizi, urumva? Ntacyo, yireke nyine, bazabyandika muri commentaire. Ubwo nawe wavuga ibindi. Ishobora no kuba, umva se, ifuni ishobora kugira umuhini muremure cyangwa mugufi, ahubwo isuka niyo iba yaragabanutse, kuko ushobora gufata ati: "Ngabanyiriza umuhini w'iriya funi." Ubwo ngo ni uruhande Urumva? rwa mucyo. Ahubwo muri guhuza ko umuhini w'ifuni ugomba kuba ari mugufi, uri guhuza? Uyu niwe washutse, washukanye. Nawe yashutse, yabwiye ifuni ntiyashize kandi yarashize. Oya, wese. Ni isuka yagabanutse. Iyi isuka yagabanutse. Yabwiye ngo ntiyashize. Ubu isabune itangiye gushira ntiyitwa Urubanza rw'ifuni uruyuzi? rukomeye. Akayuzi. Ni nk'uko rero isabune yatangiye gushira yitwa uruyuzi. Nubwo ntabizi, ntabwo ndi guhuza nawe. Wawe wese, tubereye ko byumva. Oya, tuzabyumva muri mu comment, ntacyo, nzandika mu banyuma. Nzamure kubiri. Aho mwambwiye rero inkomoko cyangwa se amamuko y'itsinda mukoreramo, mwita Urwiririza. Izina numvise narakunda cyane kubera ko nyine riranshimishije cyane. Yego, ntabwo wansobanura icyo rivuze. Yego. Ariko se ubundi itsinda ryanyu Urwiririza, wari umuhanzi agiye ahantu ngo ariko baramusuzuguye, umucezereza angahe? Ubwo nawe ndabona yenda ko kuririmba kwabo bigombera amafaranga. Ahubwo kuririmba kwe ntabwo aririmba, ahubwo naraceza. Araceza, araceza. Bamugaye imiririmbire. Mwebwe Hey, wa intego mugabo. yanyu ni iyi? Ubwo iyo abaza ate se wabonye nceza? Umutaranyi bwanyu, intego muba mufite iba ari iyi? Kuko twarebye ngo muri abakunzi ba gakondo, dusanga yenda urubyiruko ntabwo ruri gukunda gakondo kubw'impamvu zitandukanye. Ariko se mwebwe mu kuyizirikaho mufite impamvu? Intego yanyu ni iyihe? Ah, intego yacu ni ugukora gakondo yinjiza. Gakondo yinjiza. Erega muri iyi minsi gukunda ikintu nanone kitinjiza nta mumaro. Turashaka ko iyi gakondo yacu izajya idutunga. Mushaka kuba abinjiza. Yes, turashaka kuba tukayikundisha abantu, ariko nyine natwe twikundisha. Urabona turayikunda, sibyo? Ako nyine nayo iratwikundisha. Ko se yo iradukunda se? Iyo ukunda umuntu wamuha. Uramuha. Nayo rero igomba kudukunda, Kutugaburira. tukinjiza amafaranga. Kandi ikajya ibaha. Nkabasha gutunga umuryango, Meshaka agatunga umuryango, na Rwamucyo agatunga umuryango. Meshaka afite umuryango. Umuryango biterwa n'uwo ari. Wenda wabona Bona ubwo yarongoye yatangiye kukamenamo, agiye kujya atunga madamu n'umwana, ushaka akaba agiye gutunga wenda isi wese, umuryango wose. Atunga umusaza. Atunga Nawe ni umusaza. umuryango. Ariko imirimo y'umwana mu gutunga umuryango yagera mu kuvoma. Cyane. By'umwihariko twumve ni nyine muze yamuhaye n'intangiriro ko nabyita abantu mu kitananga, wowe mwigena amaraso ye bigendana mu nzira, ushobora gukora gakondo yunguka. Ariko se ufite gitari mu ntoki, ufite gitari mu ntoki, nubwo utahembwa, usoramo nk'ibyishimo bingana iki? Kuko ntabwo Ugomba kwisobanura. Kuko ntabwo nababara afite gitari, ntabwo nababara afite gitari. Ntabwo waba udafite gitari. Nababara afite gitari. Ntabwo wababaye. Ibintu baje kuvumbura. Niyo umuntu yagukubita ingumi wumva nta kibazo, Iyo ukomeza waje gucuranga. gucuranga bakagutera amabuye uri kuvuga. Hari n'igihe mwambura ntababare. Ugateraho uraguma ugacuranga. None nkwigarukiraho gato, ko n'ubundi ibyo ngibyo byo bintu mbona ko bigombera utamiza abiri. Umwe muri utamiza abiri ni nk'uwuhe murya ujya ukubita ukumva rwose kabisa isi uyihaye ibyanyu? Imirya yose ivuga kimwe ahubwo. Aho gusa twumve. Ahubwo ugiye kumbaza ngo niyihe ndirimbo njya acuranga? Ubwo mbyise umurya, ariko hari ukuntu bita Ngenda yabeza. akumva nyuma ibintu ukora kuva aha kugera hariya, bati njye ahangaha ntazibuye pe. Mba dutashye. Nk'urugero nk'iyo nkavuga ngo pam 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 pam. Umunyarwanda ni uwe. Mwana wanjye, uzi gucuranga. Noneho byumva neza ugeze hano. Niyo mpamvu itumye Mbikubwiye nkwihanangirije. Oya, hari indirimbo ucuranga jye nkumva ni danger ubwo nagiye i Bugande. Wait a minute. Iyo ngiyo niyo yanjye. Ehe ehe, yego. Ugiye Buganda bataye ubutindi, ndararuka njya i Buganda, ndararuka njya i Buganda. Bajyaga bambwira Mbega n'agasafuriya n'agasafuriya n'agatara bacanye ku manywa ya rukambwa, ndararuka njya i Buganda, ndararuka njya i Buganda. Mureke yadusabye ako ngako ko Ahangaha niho uranzizitiranya. Wadusabye akaririmbo kamwe twari tukongeje. Umuryango w'uno mugabo urumva atangura kuzizitura kuyikimirya. Nire kubyumva neza. Wakimiryaho. Ibyo nibyo wumvise, numvise intare zizi kuririmba. Wari wakimirya. Mu kanya ariko, mu kanya ushaka wanadusura, dufite igitaramo tugiye gutaramira. Yes, kugira ngo tubitinde cyane, ashaka noneho ubu ngubu ni akanya. Yego. Kugira ngo tuba nka dutatu turyoshye dushyushye ebana. Ntacyo Mu bitwaye. kanya turaje gutaramira muri ino hoteli tutari bwamamaze, ntabwo yaduhembye. Nta bikirize. Ugomba kuba uhari. Ntabwo ushaka. Ntabwo baduhaye ko kwamamaza. Umva nkubwire rero, noneho bashobora kugira ngo twe ntabwo tuzi indirimbo za nyine zisanzwe, nta kanyuzeho nako tugashyireho wumve. Oya, mubanze agakunda, ndabyanze. Ntacyo. Umufuruza nka zinga zishyushye ziryoshye batazi. Nta kibazo. Za zindi zanyu kabisa. Bavuga yuko abeza babyiruka mu myaka yose, nyamara wowe wogoza ntuhabura agahinda, bituma nkuratana amibwa y'igikundiro, bituma nkurata nyamibwa y'igikundiro. Wakunze ukuzi neza, wenda ibyiza bihabwa cyane, ukomatanya ingabire zigukundisha isi n'ijuru, bituma nkurata nyamibwa y'igikundiro, bituma nkurata nyamibwa y'igikundiro. Nagusanze mu birori maze mbona userutse neza, kundi utwambitse umunega, maze ibyiza bikadusaba, bituma nkurata nyamibwa y'igikundiro, bituma nkurata nyamibwa y'igikundiro. Sanganwa ishema ryinshi mu mazabukuru yose, bitwibutsa urugwiro rw'ibihe twabanye. Nyamibwa y'igikundiro. Intwari itikanga imyato, irwigema aho batinya, mugabo utiye kuri nke, amajyambere agumye, nanze igitebwe n'ubugwari. Rutimbo sinzaba mu bwigunge, Rutimbo sinzaba mu bwigunge. Ehe, naho ye ubwigunge buraryana, burya bwagashe rubanda, uwakabaye umuhanzi azimata n'ubugeni, iranzi igitebwe n'ubugwari. Rutimbo sinzaba mu bwigunge, Rutimbo sinzaba mu bwigunge. Ihinga bugabo ryinshi, duhimbaza ubudahigwa, turatama indahiro, twenda kongeza mihigo, iranzi igitebwe n'ubugwari. Rutimbo sinzaba mu bwigunge, Rutimbo sinzaba mu bwigunge. Aho ye, ehe, Amajyambere arasabye, genda yashaka wisano, nkavugutira abatindi bakagwiza ubugiri, iranzi igitebwe n'ubugwari. Rutimbo sinzaba mu bwigunge, Rutimbo sinzaba mu bwigunge, Rutimbo sinzaba mu bwigunge. Ya, murakomeza. Ewana, umva ko bavuze bose ndabahasho n'ubusa ndabahasho. DMT Rwanda fans, abantu murishima pe. Komeza, komeza. Ewana Rwamucyo. Dutaramira abantu. Yes. Ihora mami ihorere none, ihora mami ihorere none, ihora mami ihorere none, ihora mami ihorere none. Agasaza gashira amanga, agasaza gashira amanga, ikasanze inkumi iryamye, katibyuka unyoza ibirenge, aturakozwa na Nyabarongo, ayiwe Nyabarongo umugezi utemba. Hora mami horere none, hora mami horere none. Ntabwo ndi kumva ko cyane. Hora mami horere none, sinari nzi uko inzara iryana, inabibwiwe na nyina wundi, inarabwiriwe ndaburara, mu gitondo ndabusubira, nizirika agashumi mu nda, ayiwe mbeba zaho ziragatwara. Hora mami horere none, hora mami horere none. Inkumi mu nzu ukibeshya ngo urayicyuye, mu gitondo ikagutamaza, ayiwe byarenga ikaguta mu nzu. Uramamihorere none, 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 uramamihorere none. Mbega kwizihirwa! Ubundi iyo ndi kuririmba izi ndirimbo Mbega kwizihirwa! mba numva wagira ngo ndi nko mba numva navuga za ndimi ngo sopaya, kongera ngo tutereve. Indirimbo zinjyana mu mwuka cyane. Yewe, mbega disi! Vitamine tubasezere. Mbega disi! Icyo bita entertainment mu Kinyarwanda byita ugutarama, ugususurutsa abantu, ibintu biryoshye cyane. Ndashaka rero mbere yuko tujya ku musozo, buriya hari ukuntu mu itsinda runaka nakanyuzamo, ariko mbanze numve neza, mbanze mbyumve neza, mbanze mbajegeze ku bizigira, numve ngo mufora mute mu masha hehe? Ntacyo bitwaye. Bera kuri Boni, umwihariko wawe ni uwuhe? Umwihariko wanjye, nzi ko ndirimba urujwi ruri hasi ruremereye, ruri hasi, ariko nashyiramo ka karemba nkwereke kuri urwo rujwi. Ako ngako, reka nze nkumvishe. You got me. We got something nobody can see. Me, I got you. We got good thing, honey, know we do. Friends, they all know. 'Cause we can never let it show. Smile, we can't hide. We got something want to go to holy side. We are in the money, honey, you and I. What we got together, man, just we want what we got. Let's be love. I got you, you got me, we got love. I got you, you got me, we got love. Ngayo nguko rero. Icyo kijwi nkiri cyampeza umwuka na nagenda nizinga. Nguko, ngayo nguko, nguwo. Jye nikundira ikijwi cyo hasi cyane kiri deep kabisa. Hari igihe akiririmba biga kubekinga bikamugora, ati urunda rufatira. Nuko iyo ndirimbo ntaranayirepeta ngo yimenye. Hari handimbaga ibintu bigoye. Ariko Icyo kintu nyiririmba ni sawa. Ikijwi cyo hasi Ikigo kiraryoha. cyankuye tugira na Bora. Ntabwo sinzi umutipe naburatiye ngo uze kuririmba iyo ndirimbo kuko byatanga. Uri kuririmba. Ahita ayiririmba turi no mu muhanda ahubwo. Tukagira ati uzi ko nawe utari uwaha. Bingwa. Karame. Umwihariko wawe ni uwuhe? Ujyewe buriya kenshi umwihariko w'umuntu njye ntabwo nawumenya, ahubwo umwihariko wanjye ushobora kumenya bagenzi banjye, ugasanga nibo bambwira ati umwihariko we n'uyu. Basha. Ariko Umwihariko wa Messier Bingwa? Ariko ajya bekinga nawe bikakurenga. Ya. Noneho hari akantu nkunda. Ahantu hose twajyanye yakoze indirimbo bitangira bisabo. Nyirabisabo si ubwo ngo arayicika. Twayikoze. Twayikoze. Zana inzoga, nzaniye mwana wa mama. Arayiririmba noneho uba ugira ngo unyabwara amateka afitanye nayo. Ariko urayifiringa neza kabisa rwose. Ukabona nyine nk'umuntu wagira ngo Nyirabisabo yaketse ko ari nk'umugore wanjye. Harya yari igihe wigeze wubakira muri gatekera kuri bafure. Aririmba yicara kuri bafure neza kabisa. Buri muntu wese yakeka ko ufitanye amateka nayo yihariye. None rero urwiriza umuntu ubashaka yabasanga hehe? Dutuye i Huye. Akenshi tuba turi i Tumba, ariko nyine dukorera mu mbago zose z'igihugu. Uwadushaka yatubona kuri nimero ya telefone. Mu gihe tutaragira platform zindi zo ku ma social medias tubonekaho, ariko nabyo tubirimo. Wadusanga kuri nimero 078. 90 84 064. Aho niho wabasha kutubona. Iyi ni nimero yacu nyine duhora dukoresha. Ese nk'umuntu wabashaka n'atari ibanga, yaza avuga ngo iki, yakwitwaza iki? Ni ukwitwaza icya mbere ni ukwitwaza ubwumvikane, nta kindi. Mwumvikana muri bwa buryo twavuze kare yuko umuziki gakondo mugomba kuwukunda kandi nawo ukabakunda. Natwe ukadukunda. Ukabakunda. Ngayo nguko. Ako niko nibutsa abakunzi bacu ba DMT Rwanda yuko umuziki gakondo ugomba gukundwa, ariko abawukunda nabo Nawe ukabakunda. ukadukunda. Yeah. Kandi ukunda uramugaburira, Uramugaburira. ukamubyibushya, Cyane. ukamuhata, Ukadutoshya. Ikizigira kigakura. Cyane. Yes, aba bagabo rero, aba bataramyi bacu baboneka aho bita i Butare, by'umwihariko Itumba, mu mbago za Kaminuza Nkuru y'u Rwanda, sibyo? Yego. Ahahoze hitwa INR kera. Yes. Namwe mu abasaro. Cyane. Atatu mwaravuganye. Cyane, atatu ariko yo kubaha niyo Atatu dufite. yo kubaha no kubaka turabona cyane mu bihangano byanyu. Mu by'ukuri uko muririmba birumvikana, urwo rujwi ntabwo warubona mu by'ukuri avukanye abiri gusa Aba cyangwa munsi ya Yes, ubwo tugira ngo tubahe umwanya mutoya dusezera ku bakunzi banyu bacu. Abakunzi banyu ndabizi neza bazababona kandi bazishima cyane, barahabuze buriya. Yego cyane. Mucuranya mu kazi kakabwe, mwabera hose icyarimwe kuko ntabwo muri Imana. Sibyo? Niyo Rwanda ngo yirirwa ahandi. Yes, abakunzi banyu bazababona. Hari ibihangano babaziho cyangwa kimwe indirimbo mwaririmbye mususurutsa abantu barishima cyane. Ngiye mu kanya kashize rwose nange nataratse. Ebana, dukeneye kubona no abakunzi banyu bakeneye kubareba ubu ngubu. Njye sindi ubu ngubu, nagiye. Nagiye na kamera nayitaye, nagiye. Abakunzi banyu barababona naho iki? Sawa. Umuriro barawumva se? Barawumva cyane. Yes, bingwa. Ariko Dieudonné, mbere na mbere reka tuvuge serivisi dutanga. Sigumbujije kugenda. Oya, buretse kugenda. Ni iby'ingenzi cyane. Turirimba mu bukwe, dusohora abageni, hanyuma tukanataramira ubukwe bwose. Ufite dushobora no guhostinga ahantu mu tubari. Ufite bare cyangwa Ufite bare hoteli, cyangwa hoteli, na moteri, dukoramo na cyangwa ufite moteri. ibirori runaka wateguye. Umubatizo, ibiki ushaka. Ubundi twebwe twahoze twitwa abizihiza birori, nuko nyuma nyine tuza kwitwa urwiririza, ariko n'abizihiza birori ubundi dukwiye dusanzwe tubyitwa n'abantu nyine kubera ukuntu ibirori byabo byasusurutse. Aho tuhasusurukije nta mususu uhaba. Ubwo nyine n'izo serivisi dutanga rwose, ntuzagire ibirori cyangwa ariko n'ibyago, turirimba ziriya ndirimbo di tugafasha umuntu guherekeza uwiwe mu buryo bwiyubashye. Agasanga Mariya. Yego. Agasanga Mariya mu bwami Mu bw'ijuru. bwami bw'ijuru. Iriya ndirimbo ndayitinya. Yego. Iriya ndirimbo, Mana yanjye, muba muyihoreye, muba muyihoreye, muyihoreye. Meshake, urashaka akamunani? Bagira ngo numve ko babizi. Meshake, urimo urashaka akamunani? Meshake na Bedenego. Yego, noneho rero. Meshake, urashaka akamunani? Yego. Abantu bakumbuye urwirire cyangwa se abakesha birori, Turabakesha. abasusuru, Abizihiza birori. abizihiza birori. Yego. Yo, ntabwo narindizi ibyo ngibyo. Yego, hari abantu baba bari ahantu hatandukanye, ari abatashye ibirori cyangwa se ubukwe mwari murimo, bakumva uwo murya, bakumva ayo majwi, benshi baba bakumbuye kandi mu nkengero z'igihugu cyose aho zigera. Yego. Yego, abo bantu pe minota nibura yenda isa nk'itatu, itatu arabihagije. Rwa rubasi na wa murya ariya ngo ni baka, ngo ni ukwikiriza. Uyu nguyu ni umutenoro. Ni umutenoro, ni umwikiriza. Cyane. Ariko yanayobora indirimbo turashaka noneho mugakubite rwose, umva mureke noneho njye gutaraka. Nta kibazo. Kijya hamwe hamwe. Taraka, urabikwiye. Ngaho muramuke. Yego. Ingendo y'abeza. Ingendo y'abeza we. Ingendo y'abeza we. Ingendo y'abeza we. Ingendo. Rwanda. Ingendo y'abeza we. Barambara bakaberwa sha. Ingendo y'abeza we. Ingendo y'abeza. Ingendo y'abeza we. Ingendo. Ingendo y'abeza we. Nk'ababana b'i Butare. Ingendo y'abeza we. Bakunda gakondo yacu we. Ingendo y'abeza we. Baraseka bagaseseka. Ingendo y'abeza we. Ingendo y'abeza. Ingendo y'abeza we. Parapampampampampa. Param pam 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 pam. Parapampampampampa. Pam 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 pam. Pa, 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 pa. Ingendo y'abeza. Ingendo y'abeza we. Y'abeza we. Ingendo y'abeza. Ingendo y'abeza. Ingendo y'abeza we. Dore abana b'u Rwanda we. Ingendo y'abeza we. Bafite umuco nyarwanda we. Ingendo y'abeza we. Bambara bakaberwa we. Ingendo y'abeza we. Y'abeza. Ingendo y'abeza we. Ingendo y'abeza. Ingendo y'abeza we. DMT Rwanda we. Ingendo y'abeza we. Tugushimiye interview. Ingendo y'abeza we. Uzatugeza kure. Ingendo y'abeza we. Uragahora n'Imana we. Ingendo y'abeza we. Wemeye kugera hano. Ingendo y'abeza we. Ku rukundo dufitiye. Ingendo y'abeza we. Imana iguhe umugisha. Ingendo y'abeza we. Ingendo y'abeza. Ingendo y'abeza we. Tuzagaruka ubutaha we. Ingendo y'abeza we. Sezera ku muvandimwe. Ingendo y'abeza we. Ingendo y'abeza. Ingendo y'abeza. Ingendo y'abeza we. Ingendo. Ingendo. Ingendo y'abeza we. Simunaye mu kibuga.